umugore yari atwite igihe cyo kuryama kiragera inda itangira kumurya nka saa moya z'umugoroba ubwo umugabo yari mu rugo igihe cyo kuryama kiba kirageze ajya mu cyumba umugore ariko agenda arushaho kumererwa nabi umugabo ariryamira nuko mu kanya yumva ashatse kubaka urugo ariko arihangana ari munyamunya araceceka akomeza gutegereza ko umugore abyara ndetse ategereza yihanganiye n'akabazo afite abonye birambiranye abwira umugore mu ijwi rirakaye cyane ati ariko urabizi urahindutse byara cyangwa umwe